ikinamico. Bakunzi b'ikinamico, itorero indamutsa rya RBA ryabahitiyemo umukino witwa utazi ubwenge ashima ubwe. Mwiriweho. Injira. Mwiriwe neza. Yego. Makuru ki? Ni meza. Kaze neza urisanga. Icara se. Urakoze. Siko ntangiye kwiheba ngira ngo ntukije. Uyu mugoroba noneho turafurahira muri Panafrica. Nta yindi gahunda. Amara ibyo uvuga byose genda uva nta ntege mfite. Sinzi uko numva ameze. Wasize ikisi. Wariraye se? Wari kumwe nandi? Sukurirara ni ibindi. Ibindi biki? Yewe ndumva nabuze aho mbihera. Humura yewe. Yabaye niko sarimbwire. Oya si ibyo. Ahubwo maze iminsi mpindurwa buri kanya ndetse ndabikeka amababa. Kandi wasanga ari mararishaka kugusagarira. Oya, sigaye ngira iseseme bidasanzwe. Nibiribwa bimwe na bimwe numva ntakibishaka. Niyo. Ntirugubaza. Hano muhima n'ubundi raheze kubera imibu myinshi muri kira gishanga. Niyo rwose. Yewe ntabwo ari malaria. Oya niyo. Dore nk'ubu sinshobora kwihanganira umwuka w'ibijumba bitetse. Ahubwo numva nabihekenya bibisi. Ya tabara ukanyabwawe. Tabara niyo ahubwo jya kwifatisha amaraso. Naho ubundi ntabwo ari byo yewe. Niyo. Ntabwo ari byo rero. Kandi urabyirengagiza kandi bikureba. Bitandeba se. Ubu supfuye ntibyambabaza. Oya seruge. Wawe wikomeza kumpata malaria kandi indwara ndwaye ari we wayinteye. Ibimenyetso mfite n'ibyo umuntu twite nanjye ndabyiyumvamo. Gusa ushaka kuvuga ko wanteye inda. Ahubwo gira vuba unkiza amenyo y'abasetsi. Ese niyo rotinye kumbwira. Suko kurongora uvuga. Jira nsanzwe mbyiteze nta kibazo biteye da. Hanyuma se tuzabitunganya ryari ko bitangiye kunkomerana. Vuba ha rwose. Reka ahubwo twisohokere yo tuzaba tubisubiramo. Aha, nzabandura n'umwana w'umunyarwanda. Wewe byihoreye ngwino twigendere. Izabyikora. Injira. Wiriwe seruge. Wiriwe kore. Yego. Waba ukereye. Ariko se ko yitwara igikapu kinini nk'usuhutse biwagiye ko turi burare ijoro rimwe gusa. Kandi navuze ko ari uzaza kukunyuraho sinzi impamvu cyuhaguje. Cyakora ntacyo bitwaye ubwuje. Kangire vuba nitunganye tugende. Rekeraho nta yandi magambo yawe nkeneye. Gusuhuka ndasuhutse bwo kuko nimutse nyine. Urimutse rero? Ndimutse nyine. Waroje kunsezeraho se? Ugiye gucumbika ize noneho? Muri uyu muhima hano ndetse. Ngo hano? Hano. Yewe nta mahirwe ufite. Inzu yari isigaye muri urupangu bareba irishye. Ahubwo bazatangira kwiba mwejo. Keretse rero niba hari uwacunze uza kwimuka muri iri joro. Naho uri ntakajya umwana wa mama. Reka gukomeza guca ruhinga nyuma. Ubu se nshinyitse ari uguseka. Biteze kandi. Kugeza ubu sinkumva. Icyo utumva ni iki ko naje nje. Koko ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira. Maze ukomeze kunkina ku mubyimba umbeshye ngo ugiye kumvana mu isoni. Naho ufite fiance ndetse wanakoye. Seruge nayimutanzemo nushaka kuhansinde. Uje kwirongoza rero ku ngufu cyangwa urashaka kundya imvando. Erega ni gitangaza. Yewe nushaka kumfata ndakizwa n'amaguru ahubwo. Warose nabiye kandi ngurose nabi burinda buke. Bega. Ariko ngo nta ntore yiga y'umudiho nduzi ko ntavuga ngo nta nkume yiga itako. Kuko ryo mbona urusha n'ikimasa. Ubwo sugiye no kuntuka. Ubwo kuri sumukuruje ngo ashaka kubana nanjye. Igihe tutabanye ni ryari. Kwashe genda mvira hangaha. Hato na fiance wanye atagusanga akibaza ukuntu nduvugana nawe. Nukuvuze serugi? Nukuvuze. Ntaho ngiye ukora icyo ushaka. Ngo iki?
ntawe ntaho ugiye ngiye ntawe ugiye ntaho ngiye kandi mwe nk'uko shishike hati baba nawe nkugira inama wataba itaraba nabi simva hano rero uribeshya wa mukobwa we kandi awutetse nabi erega shenge imitwe y'ubuntigishye yabaye amasara bwayi reka ahubwo n'ibintu byanjye mbishyire mu cyumba maze ndebe uko ukinkuramo yamaye nka surwuma erega umukobwa yigize ishyano ubuhemu bwanyu turaburambiwe di waramparaye umpaga hari none uramparutswe ushaka kumpaga hine sinsohoka ikibyimbye kimeneke wanze gusohoka kore ndanze uranze nyine ndanze pe simva hano reka nkore nigendere iziye ko nzagaruka ngasanga waribwiye waratashye cyangwa se warapfuye n'ubundi ngo nyamwanga kumva ntihanze no kubona cyo buriya rero yagira ngo ntere ubwoba mpite ntaha aribeshya kugeza ubu bwoba nabushise aho gupfa none napfa ejo nzamutegereza agashyiga izamushyigura ngo azasanga narapfuye nzira iki abasore bose rero iyo bigenze bityo bihutira kubwira umuboyi ngo ntazateke ngo maze umukobwa azicwe n'inzara muri abo sindimo igikapu cyanjye cyuzuye ibizantunga icyumweru cyose ndetse na 2 nzahira kuri iyi mineke kurikizeho iyi migati n'ibi bikombe by'amasamaki hagati aho n'izavuka zizaba zishya abandi basore ngo bakoresha ingufu maze umukobwa agasohoka ku gahato yewe Serugendo we yabyibwiye asanzwe azi ko murusha ibigango ko namugaragura azanye iby'imbaraga yewe ndabibonye koko basore n'abahimu babi naga tutacira cyakora nizeye ko atazatinda kungarukira uriya n'ubundi nuko namutunguye atarabitekerezaho neza yego injira urakomeye urabuze Rugendo we amakuru kise kwirara ni kubi ni mabi bitese kandi wa mugabo we ubundi muyabagabo ufite ingorane zikomeye none ngo ntangize yigize kandi ngo umugabo umwagerwa kuri nyina ibyo birasanzwe aramanditse ariko yaba yaguteye oya ntabwo ariyo ni ibindi bibazo nifitiye komeza rumvira naze icyo kinzanye nje kugutora ibyo bibazo byanjye kugira ngo urebe ukuntu wabinsina ndetse burundu ahubwo nyiramo numva ari byo ushobora kugerageza ndagerageza ko ari cyanzanyira kandi numva ari ibindinzi nabyo ndakubwira numva ariko bimeze dore umva Serja takumva nateye umukobwa inda urumva wikwifata ku muntu komeza ibibazo byanjye namutenda none yanteye iwanjye yanze gutaha ufite n'impamo yakunda rero wa mugabo we maze unagira ngo ushire ku bwoba nabushize kera uzi ko ndigabo igihugu se ndabizi none maze uzumunshi turire ndetse unamufungiye nk'iminsi 2 afatiraho n'isomo yewe umva nkubwire kuba nakwirakaza nkamusora byo numva byashoboka ariko kumufunga ndakurahiye uwo amategeko bayakomeyeho sinabona aho mbihera nako ndakareka yewe nako nta ngingo nabona rwose naheraho oya humura byose nabiteguye Seri utashaka ko gushaka kunkoresha amakosa rwose reka yewe wigira ubwoba do mureba ubushya bwo gucumika mu mujyi cyangwa narubonye rwose cyo nta kibazo do ino ni karita y'umurimo ndayibona ntibireba se ndabibona nane se ubwo gufunga inzererezi izerera umujyi nta cyangwa umana kimwe ufite hari kibazo kirimo ni woroshye Seruje ese ibyo byangombwa mwatutera urankengera uri insobe ndakapfa ndakitse reka nagiye kubona mbona yiroshye mu cyumba cyanjye n'umurya mwinshi ngo arateka umutwe yibagirwa agasakoshi ke mu ruganiriro size ko igitekerezo cyanjemo mba nabirashye reka nkubwire none ikibazo kiroroshye rwose ubwo nzagenda mu mazi ibyangombwa ayobore muzamukane mushyiremo hari ikindi murunda mu n'ibyo nta kindi ariko rero Serugendo ikibazo gisigaye nuko yaba afite ikiganiro kimushyigikiye ngira ngo nawe urabizi rwose maze yazabimutekereza nanjye akanyirukankaho kandi ibyo hanze urabizi oya Seri wigira ubwoba agira ubwo bike gikorwa nakizi neza n'ijye wakeretse umujyi
nta wundi muntu waziranye n'i Kigali. uko myumva rero ntaje umwana twitse n'uwawe rwose. Ibyo byo ndabyemera. Ndi shawa wakwemeye ukamurongora. Murongore Serge nawe ariko bagiye ko wibagiwe amahoro nakoye. Hari jya. Sinabyibuka neza bavubara. Ahubwo turitegura kujya kwa padiri tariki 3 zo gutaha. Ahubwo intumwa niyo ntaye. Noneho birakomeye pe. Birakomeye nyine. Cyakora cyo gusanzwe inshuti Serge rwose ndakwizeye. Urabintunganyiriza. Yahumure nta kibazo. Uba rwose ubintunganyiriza. Ahubwo akira n'iki gihumbi maze umara gusoza iyi dosiye maze guza gususurutsa umuhogo. Cyareka ahubwo ngiye kwamfashe muri mwenze kugenda ijisho ryatukuye. Wa nibyo. Shato ntaza no kwibeshya nkaba namugira impuhwe. Nibyo rwose. Amushyiramo ntakabuza. Ugende ijisho ryabaye indubaruba. Maze nakureba hindu umushyitsi. Ntangiranye wese kandi. Yewe. Ahubwo seri. Ahubwo reka njye ukaze. Iyi nibyo. Yagiye saa 6 mu rugo ndiko byatunganye. Ndakubwiza ukuri. Si uko umufunga uvuga. Umudadi. Ndakubwiza ukuri rwose. Ngaho wirirwe. Wirirwe. Nta ngorane rwose. Sosoma n'ubuziranenge n'ubuzima bwiza. Yosha. Vayo hano. Ngewe Wowe nyine. mwaramutse mutware. Waramutse. Yego. Wa muri urupangu cyangwa na rumwe mu yamabandi yogoje hano muhima. Oya rwose sindi ibandi. Hari amabanda yerutse gutera hariya hakurya ku kimicanga. Ngo yawe yarahungiye hano muri urupangu. Wabuze hari? Nta mabanda ba hano da. Ashikwi. Ntandazi cumbitse no ko arizo byiso by'amabandi. Ni impamu y'Imana ntazo njya mbona. ese mwaramutse Ese ukora icyaha? yewe se Wowe nyine. Izina ryawe hubu. nitwa Koreta. Ntabwo wabuze aho amabandi yavuye ku kimicanga yabayisha hano muhima. Ego mama urumva ivyo nabimenya nte mpuriye he n'ibiguruka. Reka kuvuga wishongura si. Ushobora kuri ikiso cyayo. Birazwi ko yiza amarira yo gufatanya n'indaye. Yagasani we ubwo nanjye se urashaka kumbara mu ndaya. None utari yose ukuri iki? Nkora muri Oprovia. Sani kareta y'umurimo ndibi. Ntazo urashaka kumbeshya. Reka nze mbikwereke. Urande bugasanga ndi nzererezi. Nabonye bagize ubwoko. Ariko se usanga byanjye biriye. Ariko si iki? Nakwatse ibyangombwa urefite cyangwa ntabyo? Kandebe neza. Yowe ndabona nta birimo. Byangombwa byanjye byagiye he? Niko bizima nta byangombwa byanjye watwaye. Uramenye ma? Bose ashaka kuvuga ko nabyibye. Gira vana yo mfite cyo gutaha. Ngira bwangu. Ariko waretse nkareba neza ko yenda nabibona. Nibize mwaka gasakoshi no ndabona nta birimo. Ushaka kuteka rero? Nta kazi ugira uretse nyira ko kwiri gushimuta abagabo. Uri inda y'icyomanzi. Oya rwose ntabwo ndi indaya ndi umukozi nkuko nabikubwiye. Vambesi. Umukozi utagira ibyangombwa. Ese ubundi uvuka ira? Iwacu ni ku Kibuye muri Rwamatamu. Zana uruhushya rwo gucumbika muri Nyarugenge. Rumbe. Yewe ndabona ibyangombwa byanjye byose nta birimo sinzi umuntu rwose wabinyibye. Nta birimo cyangwa ntabyo wigeze? Nta kazi ugira mu mujyi nta ruhushya rwo gucumbika wafite. Nta kindi uri inda y'inzerezi. Oya rwose nari mbifite sinzi wabintwaye. Intesha igihe. Ngaho vuba dimere tugende. Ariko rwose wambabariye nkaba nitonze ngashaka. Tugende sigwabara mu biki. Hoje. Ute. Hoje. Ale uri imodoka bandeho. Tugende vuba. Chef de poste. Sergent. Nikomna. Hajya mukobwa nazinye ejo baba bamugemuriye. Reka da. Ahubwo inzara ya munogonoye. Kandi nabonye asa n'utwite. Yawe. Komuna sige mu Imana rwo n'igitangaza rwose. Yego bingana gutya mu ijoro rimwe. Yashashashasha. Mama madosiyo. Yabaniza nayenza ryaye. Ana sakazi rwose. Njana muntu.
ubundi ari kuriya mukobwa arazira ubusa so yarazira iki yego ndi inshuti Serugendo ariko oya dore nk'umuntu amutishije akazi ubwo leta irahombera nayo ikindi kandi araringana ese nkunze rimutsinze hano rwose nabisona ngo iki uriya mukobwa rwose azira ubusa ngiye kumureka yitahire kandi icyo Serugendo yashaka ni ukumukurira mu nzu ntabirangije rero hasigaye azirwaneho injira hariya muri uriya muryango niko wandayo ese kutitaba ntabwo ndi indaya hajya gukora hema sinakubwiye ko ari muri Oprovia inga telefone yo numve niba utambeshye yewe mbabarira w'itelefone nayo mva mbese wemeye ko utari umukozi se oya nuko ku kazi bamenye ko mfungiye hano ntazakira ikimwaro wacecetse se Halo ndifuza kuvugana n'ushinzwe abakozi niwe muvugana none wongeze amahirwe ye twagira ngo tubabaze niba umukobwa witwa Koreta akora aho ngaho Koreta arahakora ahubwo ni umukarani wanjye ngo niwe mukarani wawe ni umukarani wanjye ntabwo twari tubizi twamufashe mu mukwabo twakoze ejo mwafate mu mukwabo nta cyangombwa na kimwe afite nta byangombwa afite ntacyo rwose noneho rero tugiye kumurekura ariko muzahite mumushakira ibyangombwa erega yarabisanga ngo twe twarabimuhaye ko ntabyo yari afite ra ntabyo ubwo yarabitaye nizeye noneho ko mushakira vuba namwe kuko muzi ko umukozi agomba kugira ibyangombwa by'umujyi ngaho mwirirwe ni mumurekure vuba ahubwo hano hari akazi kenshi cyane ngaho mwirirwe murakoze kore karame noneho ushobora gutaha uko murakoze ariko ntuzongere kutagenera ibyangombwa kuko ukora ntabwo bikwanditse muganga urumva ngaho utaha bazabitaye gushakira vuba kandi ngaho mwirirwe murakoze urugendo rwiza ariko koko ubu nafunzwe nzira iki akumiro ni agacuma naho rwese bakoramo mbega iryo mbonye abahungu kuko ni impyisi mahuma ni ukwitera urw'intama imbere ari ibirura nk'ubu nzi neza ko biriya byose bimbayeho ari Serugendo wabiteye ibi sinabyihanganira byatinda byagira nzihorera ariko buretse gato Serugendo abanza arongore nzamwereka ajye akebo kagiye wamugarura kandi gutaza ubwenge ashima ubwe wiriwe Kamasha mwiriweho ego ese mama ninde usuhuza nije nyogoku ese ni wowe kore wiriwe ego ntabyiriwe se reka kunshinyagurira mama ntabyiriwe se hari n'ibyigezemo niko bimeze aya mapfa ari hose namwe b'abanyamishahara se murabizi ese maya barayaye ko n'ibiciro by'imyaka byazamutse shyika se ku gasambi kore urakoze maze rero nyogokuru erega vuga cyane ndashaje sinkumva neza hinga noneho nkwegere nagira ngo ngusabe ikintu nukinshobora nzaguhemba ngushimishe nanjye se mwana wanjye urabona nagushoborera iki ntuzuriya mugabo muturanye Serugendo uravuga umugabo w'amahoro se ni uwo rwose ndamuzi nyogoku urya aragatsindwa n'iyakare biteze ko abandi bavuga ko yitonda ari intama y'Imana erega n'ubundi ngo ivu rihoze niryo ryotsa inzu byagenze bite mwana wa ngaho ntekerereza nyogoku ngira ngo uranzi kuva kera naritondaga Serugendo uriya yaranshukashutse aturuwanye nta wundi tuzabana nuko rero nawe umumenera akabanga ubwo kandi yari yarasabye handi ndetse yaranakoye ntacyo biziho reka da nta nicyo nibazaga nkurikije ukuntu twari tumeranye numvaga nta cyatumeneramo nuko rero aza kugukorera umusaraba ibyo byonyine se ahubwo aranamfungisha urafungwa yaragutatiye uwo mubura agasane none rero Kamashara nta kindi kinzanye hano uretse kugusaba kumfasha kwihorera mwana wanjye kwihorera ni bibi cyane n'icyaha rwose mureke Imana izamwibarize nyogoku ibyo ngusaba biroroshye cyane ku buryo n'undi wese yabikora
gusa byarushaho gufata bikozwe nawe ukuze. Burya abantu twese twizera kandi twemera abasheshe akanguye. Ibyo ko binshisha mwana wa nubwo ntarabyumva neza. Humura nta kibi kirimo. Dore icyo ngusaba. Njya mbona wa mugore wa Serugendo akunda kuza kukuganiriza. Ibyo byajya nyarukada tukamena bire. Rimwe rero uzarebe ko werekeza ikiganiro ku nzaratsi. Ntazabura icyo azikubazaho. Hanyuma se uzamubwire ko n'umugabo wazigomba maze uzimucire. Mwana wa uramenye rwose ibyo sinabishobora. Oya mukecuru ihangane. Ubu mbona ndinze ngana nta n'umuti w'igicurane nzi. Inzaratsi zo nta nubwo nzemera kuko byagaragaye kenshi ko amahimbyo y'imbone. Siyo mpamvu se bitagomba kugutera ubwoba. Nanjye ubwanjye sinzizi kandi sinzemera. Nta nubwo nifuza ko ubuzima bwa Serugendo bwahungabana. None se mwana wanjye ukaba wifuza iki? Nta kindi nshaka uretse gutera Serugendo ubwoba. Umwana w'umunyarwanda urabona namutera ubwoba nte? Reka nta kigoye. Numara kumvisha uwamahoro ko agomba kumucishiriza inzaratsi, nta kizaba kikiruhije. Uzashaka ibyo ubonye byose bitagira icyo bimutwara. Nk'utubaba tw'inyoni, uduhu tw'inyamaswa, utugiga tw'uduti, mbese bipfuye amaso byose ndetse n'amahurunguru uzashyiremo. Mwana wangu n'amahurunguru. Upfa gusa kuba ari we wabyishakiye. Hanyuma se hanyuma uzamwihanangiriza umubwire ko agomba kuzishyira ku musego w'igodoro aho Serugendo aryama. Ubwo rero ukamwumvisha ukomeje ko guhera uwo munsi bagomba kumara ukwezi kose batabonana. Be mwana wa abantu bakiri batoya buriya bazabishobora? Bazabishobora. Ahubwo uzabwira uwamahoro azafata icyo gitana njya mbona yanzu yaba ari ngari. Mwana wa ibi bintu ariko sinzi ko bizafata. Reka mukecuru bizafata rwose. Dore ahubwo bufashe udufaranga n'ibihumbi 2 bicyo wahaha. Akira. Ntaho gufata ko bizafata. Mukecuru kandi ibyo nshaka n'ibitungana nzakudabagiza pe. Isugira ngo ntunkoreye mwana wa. Nuko rwose urakoze. Maze rero ingendere ntugire imitima ihagaze. Nzabigutunganyiriza bidatinze. Urumva? Ahubwo reka turebe uyu munsi ejo bundi rwose uzagaruke kureba uko byagenze. Uwamahoro nawe ko butira atageze hano. Nuko urakoze nyogoko. Maze rero wirirwe kandi wizere ko nta kintu rwose uzamburana. Wirirwe neza kore. Koko ngo Imana itera amafi itera naho bahahira. Ubonye amafaranga y'agatsindonse. Iyo niha kuyanga sinzi uko nari kuba ameze. Ubundi se nari kuyanga nkararira iki? Yewe ingirwa nzaratsi zo kubeshya sizo nzabura. Reka ahubwo mpite njya kuzishaka. Icyo ngaho cyose cyatera ubwoba ndagitora. Ishyura amafaranga 399 umurikira umuryango wawe cyangwa se ukorera business ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo, radio ndetse na mobi charger ituma usharije amatelefoni menshi icyarimwe. Nezezwa no kureba umupira w'amaguru, filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Hamagara 2345 ku buntu uhabwa ibisobanuro. Umurasire mwiza ubuzima buhebuje. Mwiriwe. Emwe we. Mwiriweho. Mwiriwe. Se ni wowe wamaho. Gira abana. Iteka ryose. Uraho. Yego. Hirya iwanyu se muri bazima? Kwari bazima. Uretse ibikora by'abana byo muri iki gihe. Reka ibikorora by'iki gihe ntawe ukirirwa bivuga. Shika kugasambiza. Urakoze. Niko. Ese nyine ko Serugendo ndaheruka kumuca ryarasigaye abaheye. Aha. By'abagabo se wabivamo. Ntibakanga ngo amatariki yatukuye. Mukwitahira igicugu kinishe da. Ubwo nawe yatangiye. Nizeye ariko ko atazakurengana kuko nkeka ko wujijutse ku buryo wamufatiranye hakiri kare. Ngo mufatirana? Nese mukecuru. Ego mwana w'umunyarwanda. Ubwo se ko kurahura turamye utaratura icyo kivi?
umugabo se umuntu yamufatirana ate? Nivugiraga. Oya nyogoko, nibuze ko byangirira akamaro mbwira. Mama se ko mwigize abazungu ngo ibyacu bya kera byose ntacyo bimaze. Erega nuko ntabyo tuzi. Ubwo se ntabagore ujye ubona babaho kidirigi bakagera naho bifuza gupfakara kandi abagabo babo batunze ibya mirenge ku ntenyo. Ibyo byo hanze hari abagore bashavuye, ariko sindagezaho. Serugendo turumvikana aranyubaha nanjye nkamukunda. Hanyuma se kutangiye kwinubira amajoro. Yego nye rimwe na rimwe acishamo agataha atinze, ariko ibyo sinabimuhura. Abayungurana n'abandi bitekerezo. Ngo ibitekerezo indaya yakungura bitekerezo kimuko. Serugendo usajya mu ndaya yabuzwa n'ikize. Simbyemeye rwose. Kamasha ujye umubona? Hehe. Ndimubaza numve. Urabimubaza se ngo abikwerurire? Serugendo ntacyamisha kandi nanjye nuko. Ngo nawe nuko. Ubwo se umugabo wagukira igitabo bimubwira. Ariko winsetsa nyogoko. Ego mawe mushize hamwe. Ishungi. Oya ni mpamvu nyogoko dushyize hamwe rwose. Vuga ahubwo ko ari agahararo. Kandi ngo agahararo ntikabuza agahararuko. Nkuko yagashungo gashize wahekwaga yigenza. Ariko se nyogoko turetse iby'urwenya mbwira. Nk'izo ndaya z'umuntu yazibwirwa n'iki? Wazimubuza utahubwo ko ari cyo cy'ingenzi. Byashoboka se nyogoko nzabigenze nte? Nanjye simbizima. Ubundi ko nta kibazo biguteye ariko yewe tubyihorere twivugira ibindi. Ahubwo nyibwirira wowe ugenda aho ku maduka. Ubu ngo bikiro cy'ibishyimbo kigeze kurangaye. Mukecuru rwose ndakwinginze winkinga ijambo. Yewe sinakuvugisha menshi ntibikubabaza bizakuzindure. Oya rwose mukecuru winyicisha amatsiko mbwira. Mbiswama reka njye kwigurira karo k'ibishyimbo hariya kuri butike. Dore ubu ngubu umaze iminsi n'ibyo bitagira uburisho. Uretse nyogoko bawicaye mbanze nkubwire. Ahubwo akiri amafaranga 500 zo kugura agashyitsi. Ariko banze umbwire ntazagwa mu ruzi ndwita ikiziba. Umva rero mwana wanjye. Kuva na kera na kare. Nzi ko umuntu yamaraga gutegura urugori. Urumva? Ndabyumva. Agahita acisha imiti ituma umugabo wacisha make. Agatuza agatura mu rugo. Ubundi agakunda akaba umugore. Ubundi agakunda umugore we nkuko baba barabisezeranye. Urashaka kuvuga inzaratsi se? Inzaratsi nyine. Niba ari inzaratsi zo ngumenya nta kamaro kazo. Ngo iki? Ni mpamvu da? Niko batwigishije ku ishuri ndetse no kwa padiri. Nuko. Akamaro kazo kazwi n'abakeye. Wakwereka umugabo wanjye kera ataritabarurema. Twabaga mu giturage. Kandi uzi ko abagabo baho birirwa baturamye mu tubari. Njye mbabona. Uwanjye we twiriranwaga mu murima tugacyurwa nijoro. Ubundi nakwivugisha ngo amazi abaye make. Akabindi akabaye agakomye ku mutwe. Ye? Akamera kavuma ari umugabo. None se ko yari atakitegeka? Atakitegeka? Mwana wa. Erego wari waranshiriye iyo miti yari umuhanga. Mukecuru nukumungezaho. Anya kabintunganyiriza. Amahirwe ariko ntiyagusekeye mwana. Biteze. Uwo muntu dore ubu ngo amaze iminsi ashaje. Aho ntiwumva aho mutindi yanitse ntiriva koko. Yewe ntiriva koko. Dore ubu ngo biwabo haherutse gutera amacinya. Niyo yamuciye mu bazima. Bigize nte none? Ariko se mukecuru aho ndumva wabimfashamo. Usa ntukibuka imiti yari yaguhaye? Mwana wanjye si imiti yo ku ngoma ya Gahindiro. Gerageza mukecuru were ntuwabura na dukeye. Yewe kamfe kureba aho nari narajugunye utwo nasaguye. Niba tugihari kandebe mu bimuga biba hariyo. Reba neza ndumva n'imbeba zitakwegera hari imiti ifite ubushobozi nk'ubwo. Yaba nagiraga Imana akayibona. Urukundo rwacu rugakomeza. Aho ndakomeje ari amajoro. Genda yiyongeraho amasaha. Byazagera abakarara. Ndetse byacamo nkazamubura mureba. Mwana wa. Amahirwe uracyayafite pe. Ugize Imana ndabona ntacyo twabaye. Ni byiza gira hino rero maze umbwire. Koze mwana wa. Urashaka ko umugabo wawe ahinduka kamera ate? Umva, njye sinshaka ko zajya mvomera amazi. Kaba ari ukumukabiriza. Icyo nshaka ni uko yajya ava ku kazi agahita aza mu rugo. Ntagire izindi nzira anyura. Ntagire abandi areba akabwanye njyenyine. Mbese nkamwarira mukecuru. Muri ibyo biroroshye. Ikindi shaka rero nanone nuko yajyamo amafaranga ye yose ahembwa. Mwongera hayanjye maze akaba ari njye yacunga. Mwana wa, ifaranga ry'umugabo karimutegekaho?
hari ngo nzizi zibigenza zityo none mbona zimeze neza ariko niba agiye kubaza abagore baho niba nabo barakoresheje uduti use ntiwigiza nkana beko rubanda bakanuyera ni wowe mutesi ukitetesha muri uru Rwanda nikoze nta kindi wifuza mukecuru ibyo ntibishobora biramaze yewe niba ari ibyo gusa ndabigutsindira humura mwiriwe uri amaho yego mwiriwe nibitetse kuva mu rwayi byagenze bite ndorere navuye mu Uganda numva ndahinda umubiri wose tanjya kwa muganga ubu niyo mvuye dorere muganga se mwabonanye twabonanye bakubwiye ko ari biki wagira ngo bibindikize barabaza ibyo ubona ariko se birakomeye basuzumye basanga umwana yari yitambitse ayiwe yagombye kumutambamura yewe wahagore wagacwa we ceceka twari urupfu mu zindi ariko urumva bimeze neza buhoro ariko wambwiye ko kugira ngo byose bitungane ngomba gusasa ubwanjye mu gihe cy'iminsi 30 nibura ngo iki ngo 30 ngo no gutegereza ko umwana yongera kumenyera igitereko ukwezi kose niko bambwiye rero ubwo se ni dogiteri bwawe gutegetse cyangwa niwe waforomokazi mwahuye oya ni dogiteri ubwe rwose no kugerageza kubyihanganira reka gusumva ibyo ari ibintu none se ko ariko bambwiye ko nibeshyeho n'agato rwanjye rwaba rugeze nako n'urwacu uko n'ubu mwita atarokoka ubwo nibyo da kingenzi nuko ukiri muzima reka noneho mbwira mu bajya gutegura cya cyumba cy'abashyitsi naho uzagira ari hagati aho ngaho Bizimana karame waje genda utunganye cya cyumba cy'abashyitsi maze ariko nshakire n'amazi nikure biri vumbi ry'umuganda amazi nashyizemo kiza wahashyize se nabirangije ni byiza sha uzajya uhora wibwiriza n'isabune washyizeyo byose kana ushaka imyenda Mugiye ugiye kwitera utuzi ahubwo ngiye kukuruka mbe ngiye kwirambika ndumva nangiye gucika intege ugende gahora ari kutikubita hasi bitaza kuza gusubira inyuma kandi bari babitunganyije mbega ngo ibintu birikora kugeza ubu se rugendo ntacyo arabyibazaho ingangire vuba atararangiza kwiyuhagira nseseka kano gapfunyika mu igodora sindazicisha ikiguzi zikomeye mu kabyaramo kanshyireho amenyo ubu nibyo reka ndakiraho njye mu byo kongera kuhadoda yamfata reka ahubwo nsase vuba maze iyi shuka nyipfunyikishe ku mpande nzaba amadodeje yagiye mu mupira ubwo ari Kiyovu na Mukura bizakina ndabizi ntazawusiba niko wamaho karame ariko wakwihanganyira ukaza tukagerageza ko muri ibiryo biryoshye ese ugira ngo ndabibasha reka jya bihangane umurwayi agomba kurya naho ubundi yahuka enda ngwino sindagira nibyo sindagira mama kuri agatebe ngaho icara yewe egera uricyo ngaho gerageza yewe ngwe n'akanyama
hereza ko gasupu n'izo mboga oya n'inyamura hirya yewe yewe waho utari inyama kuko ukabaho ngaho gerageza waje ngo nguhe n'iki kindi hereza gasupu n'imboga agasupu gusohoka amazi banza umwe nako ngako enda ngahuta gira vuba umva kananye mengerageza ariko Ngese no kubirayi. Oya. Rese nabishobora. Ngahure. Bugari bwawese. Ndumva ko yabwanze rwose. Yagira ingaho se. Ndarya. Ongera gute supu. Yagize no kutubuka. Imaze zino ndagara. Ya. Ndagara sikizeyo. Nta bundi bwenge nyene rwose. Azo nturebaho. Ashwi. Ngaho reka nturiye. Ibi birahagije. Ngaho da. Ibyo birahagije. Bizimana. Karame. Enda. Ndabitabye. Hanyuma singi biri kumeza. Ntabwo nari namenye ko mwarangije. Twarangije. Vano vuba byandurure. Hanyuma sikya cyumba wagiteguye? Narangije. Warangije? Nuko. Kamuru kindere ko nagerayo. Kaza sindagizera. Nahaguruka. Fata ku rutugu. Gahora yiwe. Subiruka mu none kikurwaye. Uriye rusase? Oya. Kibarendirwa nawe. Reka yiwe. Shuka nayo. Ono mukungu mu muhanda. Ngaho. Inyerusa mu maso. Oya. Giza hepfo. Ngaho. Ngaho ryama. Uraharyana? Yego nawe. Nangira kanje kuryama. Ngaho. Ratandukanyira. Ntusinziriye. Ko nabyutse. Ubundi bundyamye iki? Siko nagisinzira neza. Kimwe cyose kirashize pe. Bariko ko wamura rwaye iki? Ntabwo nyumva rwose. Ese biragamije iki? Aho si umuntu arabyuka akajya ku kazi. Sindumva ngo ananirwe mu nzira. Iyo ndebye kandi mbona ameze neza. Ariko nango bisa amaso agaca gahwera. Ese ubundi wamaze urupapuro rwo kwa muganga nkareba. Oya ariko ntabwo nino kumubaza. Atamenya ko mukeka. Usengize neye. Kanitsa ubwo mbyuke. Wowe ntacyo nari njyanye. Hoshi kangende. Sinasanga takozera. Injira. Mwaramutse Serugi. Yego waramutse. Kuzindukiye hano na amahoro mbese. Reka ntawe ni makeya. Bitisi. Kwa mugabo singisinzira umugore wanjye ararwaye. Ko muri sano ataye umutwe yafashwe tera. Indwara umugore arwaye yambereye urujijo. Cyangwa wenda wasanga ya murari yateye ubungubu yamusumbanije.
zikuziga ari icyago irafata umugabo akamubweja guza neza neza ashobora ibyo ngo biguruka nta mababa oyimeze nabi yewe uri inshuti yanjye ntacyo naguhisha humura sinshobora kukuvamo nanjye rwose dore mu minsi yashize nako nicyagiye kwa gatandatu ubwo twagororezaga hamwe nageze mu rugo nsanga amahoro nta rutege nta kuvuga reka sinakubwira ariko si ibintu neza gukomeza guca ruhinga nyuma dore ngo umuntu yagize atyo yumva indiri ivumbagatanyije ageze kwa muganga ngo baramusuzuma basanga umwana yitambitse urumva ndabyumva nuko ngo baramutambamura bamusubiza mu gitereko siko mwagize imana ahubwo yashoboraga no kumuhitana yego byaye gushoboka ariko se uzi ikinyobera niki nuko nta yindi miti bamuhaye uretse kumutegeka ngo tuzamara ukwezi kose tutabonana ntibishoboka kwezi kose kumana se ameze neza nanjye rwose byaranyobeye umuntu ajya ku kazi nk'abandi n'impamvu ndetse reka n'ejo twarahuye mbona ari injegi giparu gihana bagenzi be nibyo rero nyamara ariko yageze mu rugo aracaga wera ubu rero arawipfumbase yigaragura nk'ingaragu iri guraseka ubwo uzi guseka ariko mu bikomeye seruye uracyari umwana koko oya wiseka yiwe ndacyari umwana nyine nanjye n'impamvu naje ewe agahinda ntikica kagira mubi siyo mpamvu se naje kugira ngo mubaze rwose ugire icyo bimfashamo njye numva byamwaye seruye numva binsegeje cyane ariko reka nkubwire ntugire ngo ariko ngusige madamu wawe oya ntabwo nabitekereza kandi nakubwiye ntacyo nguhisha ntanakwishisha nawe ntagira icyo nginga umva burya abagore rwose bazi ubwenge kuturusha ubundi kuko mu by'ukuri nta kuntu umwana yaba yaritambitse ngo bamutamba muri mu nda rwose indi itarageza igihe cyo kuvuga ubwo urumva bishoboka we ikindi kandi ndumva rwose bikomeye sha umuntu yagira ibyazana imeze bityo akabaje agahita ajya ku kazi rwose nta kintu kubamuhaye hari uwabibonye ngibyo nanjye byanyobeye rero rwose ntiwumva reka rero nkubwire buriya wasanga umuntu yarakubaganya agafatwa na bya birwara akagira ubwo bwo kwigutera simbyemera ndakubwiza ukuri oya ibyo ntabwo nabyemera rwose ntabwo ibyo yabigenderamo na rimwe nyamara byashoboka oya akina umukobwa aritondaga ngo aritondaga ngahora ngiye bamwirongoreye rwose sinamukekaho ibyo bintu ngo bamwirongoreye ntuzi ko imvi z'imisa ari urusengo rwa birahinduka reka rero ahubwo nkubwire mbwira iyo umugore yayoboye muri izo nzira ni ugukura y'amaso ntagaruriro ahubwo uzi n'ibindi asigaye kureba nk'ikimbwe hazi ahubwo urakanura ariko ushaka kunkura umutima ngo ngukura umutima ntuzabure byose mwana wa mama n'undi umugore uzaramuresheka itubutse ngo ibyo nabyo byabayehora ngo bisigaye byeze da gisi ndagezaho umva nkubwiye rwose aho narumbije se najya gutegera umukiro nyamara ushatse wakanura bivuga ibintu tubisubire ngeso gusamana kwikeka ku mugore wanjye rwose n'inzozi ntarota erega nanjye sinamufashe bacumbuga no mu kinyarwanda ngo abakiranye ntibahishana ibibuno nanjye y'amahoro abagendera muri izo nzira rwose umva narimenye kera erega nanjye nyumve neza ibyo nkubwiye nta gihamya mbifitiye rwose nuko mbikeka gusa cyakora ari ibyo arwaye nakubwira ko uzabigenza kugira ngo umutahure ngaho se sha mwana wa mama niko wamura umubyeyi asamaho da cyangwa uzi neza ko iyo umuntu barimo kumuvurira ukabutindi bamuza kunywa inzoga izo arizo zose kugira ngo zitume imiti bamuha idafata bimfa busa ibyo ndabizi erega nanjye ngo narayikubiswe se nawe warumyeho heraho rero yewe uzagura ibyo urumuhe urumva nyanga kwimwa cyamwe izabibonetse nawe niyinywera nk'ibisanzwe ndakurahiye azaraye ibindi nanjye ntazi uzi ko iyo nama yabayo nyamara nkugiriye inama ya kigabo tumva iyo nama yabayo niyo ahubwo nziza ko na saa sita igera ngo nayo imiti ngiye kubikora maze ndebe uko abyifatamo ahubwo ngahihute utaza no gukererwa dore ndabona saa moya ishigaje iminota 5 abizi uzabambwira uko byagenze mbese reka ngende nanjye nuko ndatashe ndarikenye zizamu rya rero inyumvishije ngiye kureba ko nimuraba batetse ka cyayi kagende nzakubwira ubu nashavuye se ngo burinde bukira ku muntu babyoroshye mwana wa mama ngaho wirirwe wirirwe kazi keza wiriwe seruge wiriwe amaho yego urahihuse saa sita n'iminota 10 nuko nabonye imodoka da kugira ngo kuva mu mujyi kugera hano muhima ni hari akarere hari urugendo da
tujye ku meza se tugenda ariko se none ntibimanuka nakoze akazi k'injyana muntu none imihogo yafatanye wahuye n'akazi mwakakira akazi kenshi cyane ahubwo bwira Bizimana ajye kutuzanira akabyere agure ebyiri nawe urafataho ikirahure Bizimana karame ino bagutume waje akira jya muri bara amahoro baguhe ebyiri ebyiri zifutse kandi bahugarurire tubanguke di ariko nguno tube tugiye ku meza sinavuga ko ntabishobora nta kantu ko kubimanuza njye numva shonje ngiye kubanirira dasi nategereza izo byeri cyangwa mbakubanza gufataho ikirahure byibuze kimwe kabone ntibyamanuka siko Bizimana zikunyaruka zirakonje se zirakonje kanzane n'ibirahure zirakonje koko zana ibirahure ngo mu kabati gira vuba akuze babanje kurya nta bitunganya ariko se ntabwo imanuka mva ko afata umuhogo cyavuga mani sukira uratinda ubu ndagusepfura nawe urimo urakina nakwibagiwe kubera inyota turyoherwe nubwo nyine nanyu ariko ntacyo ngaho ngenda mu kirahure kimwe gusa kimwe ndanywa kimwe gusa urashaka kunsindisha kuri aya manywa ngaho nk'ibyumwe yewe uranywa ni buri ibirahure bibiri kuri izuba anga bibiri nka bikira ariko sukama sukumwe uvuga enda sukama wuzuze rwose hari ikibazo ra nongera mbona imanuka nibyo rirakonje ariko ahubwo bino biryo birumagaye ahubwo umunyabitetse adaharira byarinze gukama amazi ari sondo ufunguza rukize he ahise anagenda akanifungurira ntacyo hongereremo sukamo rwose bihaze yewe usuri ibihe sinibicyandiye bibaze ngitama gatanu udahaze ega yewe cyane mu mazi ngiye kwirambika uze kuza kumbwira Bizimana aze kumwitsa saa 7 n'igice wibagirwe ntaza gukererwa abo nibagirwa ndamubwira ya sikana ntombe kitsene koko byararayinyoye ahubwo yari igiye kumvana nkeye yewe niba atari bise kandi bani ibindi bikimukagira imana mo ndabona arakiza ameze neza niba nigeze no kurwara ariko ngo ni mpamwe mu cyuma cyagiye nyine kuko ibyumweru bibiri birashize pe ni gitangaza erego ubu nukuvuga ko nsigaje ibindi bibiri nkabona kongera kwitwa umugabo mu rugo gitangaza inga niruhukire ntaza no gusinzira mu biro nzaba mitega amaso iriwe patron
biri bizima mwakira ibaruwa yanyu uyikuye he ni umwana wayizanye ariko ntabwo muzi ugomba kuba uturutse iwanyu basanga barungutse akana ye agomba kuba ari akapfuye none ko n'abanyifata igashaka kunshika yibara igomba kubirwa amakuba ye fungura yewe unyicisha amatsiko ndebera Nijye bagomba kwirirwa banyandikira ngo ni ibiki reka ngo umukecuru rwa musonga n'ifumbira ariko uzi ko uri umugome ese arataka atababaye reka sinigeze byo kwandika mu nzandiko ubuze kubagurira imiti ngo boherereze nawe uravuga utyo kereka niba ugira ngo mbavure n'izabukuru yewe reka ahubwo njye kuba nirambitseho gatoya birasubira mugoma yanyibarishaga wiki yambazaga iki ariko se ubundi binindi wabyanditse yabikuye he inka nsubiremo numve ku nshuti yanjye Serugendo baje no kumenyesha kuri mu mazi abira kandi iminsi yawe ikaba ibarirwa ku ntoki yabawe no kuva ngo ugiye gupfa rero iki rwose nta kindi uretse uburozi madamu wawe agiye kuzakugaburira vuba aha ukirangiza ukwezi k'ubugabo ngaragu watangiye ye turere nabyo arabizi se Serugendo ndagatoye kubona maze iyo minsi yose wiraza ntibikurakaze ngo ugaragaze ko bikurambiye birahamya ko inzaratsi w'amahoro yaguseguye zagize akamaro ngo yanseguye hehe mayi henga ndebe neza ahubwo ko ntazo mbonara ariko wanditse ibi nawe arashaka kuntera ubwoba gusa cyangwa nteranye n'umugore wanjye kintu gitumbye mu igodoro none zabarizo ndebera ibintu bitumbye hano ikangitse ndebe ikintu gitumbyemo hano yewe yawe nari mfimo kagira imana mwe nari mfimo imana kingu kuboko ibi ni biki tereshano rero niko ibi ni biki ndabona ubwoya ubwase n'ubwiki runo urwara no guhinya amaswara cyamaye nka data tere ni babo ariko none ibintu ntibimpumanyara washaka agati reka nshaka agati ariko muze isi iri ni iryinyo ariko ndabona ari ikijugumenye ari nk'ikinga kineki ni babo dore n'amahurunguru isakaye ibi ni ibiki mukagira imana mwe ndabona ni baba iri sini ry'inyoni yaba mukagira imana mwe uyu ni umukunde wa ndabuzi ngo nkunde mukunde rero igitangaza yewe gushaka kwereka umugore ko mukunda no gucundira nyakanga koko uwamahoro haruguru nta mukundwa akaje nuko nanze kurongora koreta rwose nari nateye inda ngo ntavaho mbabaza iki gikoko nyuma y'ibi rero hasigaye kungarikana bwa burozi bundi
yewe koko nk'umugabo yubakira inzu ishyano rikinjira sinshobora kwihanganira kubana n'uyu muyobozi shwi sinjya gupfa ndeba ese ko numva uvugisha ukaba utarajya ku kazi ntukererwa ra va maso washyano we uravuga iki wankoze ibi biwe ye wamurozi ngeze ubuse nkumva tewe n'abahe ngo iki giza ngo kiwashyano ayiwe uzamura iki koko ngo iki ntewe n'abahe ntewe nabiwanye niko ibi ni biki simbizi rwose ibi ni biki simbizi rwose ngo iki simbizi iki wamurozi we gusa muruzi se ndaroga uravuga ntari nakwereka uko intama zambarwa none ugira n'abandi bakwange ibi ni biki urugendo sinzongera rwose baranjutse ndagiye gukunda oya cyose ni biki ibyo wivanye hehe baranjutse rwose ndagiye gukunda ngo iki uracyandoga ahubwo ibi ni biki ubu nakojya nkakunyuza mu rundi ruki ngo sizandwa burozi bundi washaka kuzanga nta bundi burozi mfite rwose ndakambura so na data ndagakubwanda nuri ikigega nta bundi burozi buri muri inzu sibyo ubonye zana vuba uzane zana se nta bundi rwose mfite zana nta kugira nabi nta bundi rwose nukuri kw'Imana nta bundi mfite nta bundi burozi nigeze ko nta bundi ngaho sohoka fanga kwashigenda ngaho genda sohoka mvira mu rugo sinakwangana kubana n'abamurozi kwashigenda Bizimana karame patro vayo hano banguka ndabita jya mu cyumba cyari yashyano jya mu cyumba cyari yashyano usora ibintu byose birimo uzi ko ari ibye ujugunye hanze genda nga wihute genda vuba bivanemo byose kuko akana gasinzire nakunda gakangura wasaze sha wasaze karasinzire kaka nubuse nakunda gasohora ubwo rero ugasanga mu byo madamu yazanye n'umwana arimo oya genda rero ndagiye ihute sohora ibiseke bye byose kiravuba n'ibishwangi byose dore n'ibingibi hera kuri ibi dore byose ko ndi utajyamo patro mbabarambijyana byose genda dore twara nibi enda dore mano na biriya byose ubimanitse ku nzu ni imitako nyimvane sohora byose twara nta gisigara mu nzu hano na biriya biseke biri mu bishwangi atware kiravuba byose nabivanyemo sohora jyana hanze ku irembo kiravuba wayimazemo byose bishizemo patro wayimazemo nuko sha urumva umubwire ye kuzongera gukoza ikirenge hano urumva ye kuzongera kungarukira mu uramenye ntuzongera gukoza ikirenge hano mwiriwe kwa Serugendo patro abantu batangikiriza ara barahari ahubwo no gushaka aho wihisha ubanze uri umujandire mu amara avuye guhuruza kwa Serugendo mwiriweho ninde nigesha dore ko uri wawe ugira ngo uri mu gikari cy'ibwami uraho Serugendo nigewe komera na mahoro sariko yewe cyo nakubwira injira se naje rwose muracyahumeka Eguse no kubona ubusiri bateri bugeze hera wandeka se niki arambure madame atabanyumva ngo kugira tese yakubaza ukuntu nabimenya akakwita indondogozi niba ndi ndondogozi ryo shyano se ntewe muhuye ajya ku kazi se ngo iki asubira ku kazi se atahi wawe ngo iki namwirukanye da datamenye kumwirukana kuva mutawe buruzi sinshobora kongera kubana nawe rwose shavuga woro wikomeza kwishyira hanze yambabaje rwose kose ko hari ubugafite ngo iki si inkuru ntabwifatiye bishoboka ye kwino nawe ubwo wirebere burira byose rebere nawe kuko ibi ni ibintu koko umusego w'umugabo yemwe mukagira imana ndebere so amahoro nuko yarameze koko nararaga ndotaguzwa nshikagurika ntaze bya byo naho do yakoko ngaho mukagira imana yemwe babivuze ukuri yaje ngo burya rwubika ngo he niwe rwuburangiye koko ya arakina wowe nikuze sajya ubona abantu bagenda ugere ngo ewa bitahuye ute tugira ngo shasi imana nigiriye ni imana koko dore ngo umunyabugingo atura kwire muri gikenya nanjye ndabyibonera ya ibintu kangere nka nivire ku kazi sinangiye kwikora ku bwanwa kikwana mbone barwaye njyana muntu imburira kwa mahoro ngo agiye kuzanyivugana wayoherejwe nandisi reka nanjye simuzi gusa urabona nasinye gusa icyangombwa nuko gusa reba nawe ngaho reba
ntabwo isinya cyangwa gusa nuko ibyo yambwiye byose nabyiboneye kandi dore nibyo yavuze inzara tw'amahoro yanseguye mpamvu yigodora nzisangamo use ntureba tegereze nawe do ariko shaburitse ndibi ibi nakomeye kumbona yimeze nk'iterabwo n'iterabwo niko baba mbonamo yamba yabasimburirizi yari ryanyuni abana birirwa birukankahora matene iriya nyuni ya matene koko ntacyo ryana nkarasubura matene se yishinde yabaye ndumva yuko no kunsetsa ahubwo ikizikijigo kinka ntubibona koko ubu nibwo burozi bwicije nganera ngiye kenye maze ndewe ko ari cyo ubu ndapfa koko dore kizikijigo kinka ndo kibona koko siko ikijigo kinka dore dore ryaguye ahubwo azamba nkuru y'ihene cyangwa nayo intama byose birisha ibyatsi burya ni kimwe ayo mase wigeze kumva ko wazize amahurungu aya maruti kuko ashingiye mu kagira imana ingiga y'igiti ngaho ndebera ese ntubona ko ari umuvumo singibi no kurwo rwo hano ndabona bihari yambaye uyu murozi yari umurozi mwiza mbari ko mbivuga cyewe no murozi mwiza nako niko cyakora cyusi yaka uruhusi kana cyo ndabona ari igikoba cy'ukuboko kuyinka sibwira ubona atari ubwinka koko okay nacyo nuwashaka yarumaho ubuzi iki gutwaye iki koko sikene byabashikira bwoba aho ikintu mbona gishaka kunyoberamo rwara ariko nawe gwashishoza ndabona nacyo ari igikoba cya rusake n'igikoba cya rusake rwose reka amaruzi ashingiye hagana hese ariko ubona umukunde yesu umukunde se kasi nubona ko ari umukunde koko umukunde se ari igihe abagoronome batavuga ko ari igihingwa mu bindi koko ubwo wabayite sha nubwo wize ndacyagusuzuma ukemera kwitabira ibintu utazi n'uwabyanditse koko ubundi ibintu byatera n'ubwoba reka erega isura cyatumye nkutira nkumwirukana niki nuko iyo barwa yavuga ko hari n'ubundi burozi ngo agiye kuzanyicisha ngashaka kuza kuruga rero aya marozi ndayabonye nayimubazaga kanga kwinyereka nkubwire namubazaga kanga kubunyereka ubwo burozi nkubwire uko amahoro muzi numva atatekeza ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo buriya wasanga ari umuntu wamushutse nakazi ke wamushutse no kuba yaremeye gushukwa amahano nkariya nikoza ritababarirwa serivye yembaye nkugira inama wazaye gusobanuza amahoro neza rwose ukuntu ibyo bintu byari byo nako twanabibonye na ubonye kubira tubibonye ari amahoro ngura ari bitendagaza ari byose maze rero byakunda nkugira inama mwana mama ukamutura jewe nongera kubara n'amahoro mukawana wakwitonze mwana wa mama ko buryo umugore nk'umutima mu muntu mbese nkubwire iki kintu cy'ukuri burya ingenzi zashize ingegera ziruguru nakazi kazo nzimenya tawe n'umuri sinaje gushoguranya nawe n'ubundi nihitiraga tugihara hepfo kuri Nyabugogo wiga abashoferi bigize byigomeke nabo bihaye gutwara imodoka batagira impamya bushobozi naho ubundi inama ya nyuma nkugira uzaje gucyura umugore nta kintu abaye naho nzaba numva ruhinda nukomeza iyo mirego yawe ufite ngaho wirirwe ngaho wirirwe ariko simbizi ariko wisubira ujye gucyura umugore rwose nta birimo ntacyo bivuze ngaho wirirwe Bizimana karame vayo hano byo myiko nibigeze mbere hafi gutungana maze rushaka ubundi uzajya uteka kare ku buryo saa 12 n'ice biza byatunganye urumva nize kuko kakana kajyanye wacu nta kintu kizahugora nibyo rwose uzajya usanga byatunganye nta kibazo ninde Jewe wowe ndi korete uje gukora iki kore egore uje gukora iki koko gutwaye iki ubwo bwakuzinduye ngo ubwo se rugenda amaze igihe yirukanye umugore we reka nishore mu kubita induru nziza mubonero mu buryo si ibyo byanzanye ngo iki wazanywe n'iki uribeshya kore uretse nawe ubu n'isugi ntiryanyegera gira vaho ugatamvira ha tabagore mwese muri bamwe yewe iyo nawe nyakirije ntintunguye ba nta madisku yawe nkeneye nuko gusa ari umuntu w'inshuti warumpaye ibaruwa ngo nyikuzanire naho ubundi sinari kuhanyura akira ahubwo uramuki mpereza hano ngaho ugenda uramuki ari wowe ngaho ugenda yibarwa konyifungura nk'umutima udatera mu gitereko cyawe bitewe n'ikira n'urwanjye kandi bo yanditsera apu ni amacinya avuye hano reka nsome numve ibintu yanze kumbwiza umuntu akiri hano
nizeye ariko ko atari kunyinga ngo tuzabane ku gisubizo cyagitanye ko nakunze kandi nkikunda umva kandi gitere intwari kirungurira aratangiye mbabajwe no kukumenyesha ko ibyakubayeho byose ari gihe wabiteye wabitera ate nakunde kubyifatamo cyaraso yiturwa indi yewe we ngira ngo urakibuka ubupfura wangiriye umvutse ubusugi bwanjye umbeshya ngo tuzabana iteka aho ngaho avuze ukuri koko ariko se nari kubatunga ari babiri byo ntacyo sinari kwihanganira rero kubona ubana n'umugore wawe ngo mufurahe nge mfureke mu kitava izuba ariko se barashaka kugera kuki kubera kugukunda natumye umugore wawe bamwoshya inzaratsi zoroheje zo kugutera ubwoba gusa ese niwe yo kanyagwa yewe n'igitangaza iyo mbishaka baba baramuhaye uburozi buhuta bukaguhitana nakwandikiye ya baruwa wabonye mu mezi yashize ngira ngo ndusheho kugukanga genda barampamije urakanyagwa umugore wawe rero nta burozi bwica yigeze wamahoro we genda bararenganye koko nanjye mbikenge ntukeke ko nkwandikiye ngira ngo nkwitoze kuko ubuzima bwagiye nyine maze kumenyera kandi kwa bundyoheye uramuki niba wateguye ibyo byose rero nubundi ko leta yari imfura kubona atinyutse kumbwira ibyo byose no kuvuga ko akinkunda apu niba ni imfura aramaze upfura se yaburusha amahoro ese byose bimbwiriye iki ndemba nececekeye ntabwo zapfa mbitahuye none dore ahubwo atumye ibibazo byanjye ibibazo nari mfite byoroha imana ishimwe ahubwo igisigaye ni ukujya gusobanurira amahoro ko ikibazo giteye nkamwereka niba ruwa ubundi nkamucyura nta kindi kibazo ahubwo reka ndebe uyu munsi ni kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane nzajya ku cyumweru bizimana karame vayo hano banguka akira amafaranga nzane byeri ariko buri gihe utekereza byeri nzane iki dore Fatima uzinduke ujya kumanaguriza ku sitima ngiye umukara muri Avenite urumva ngaho ugenda buri gihe ni byeri gusa ariko zigabo w'amahoro hahindutse ako none maherutse kera sira modoka ni yande uzese yaba yari tunuje muri iyi season tumva hataramye n'abantu benshi ashobora kuba arabaje kwitaha he use ndabaza nde dore kakuze kakuze karame gwirana mubaze raho kako uraho yego siko yagakumi ubuse nabaye inkumi warakoze gusa nuri inkumi sura cyanyibuka ndacyakwibuka se wahoze uri umugabo w'amahoro uracyanyibuka koko niko se kako w'amahoro ariyo ntarabyara se yego ko yabyaye kera ahubwo uyu munsi nibwo bazanye urugori bazanye urugori bande we nande we n'umugabo we umugabo we nyiriri ya modoka ni umucuruzi wo hirya hariya umucuruzi w'umusore se oya da amaze igihe apfushije umugore we wa mbere yewe nanjye haraho nari nyarukiye
nuko gusa nanze kunyura hano ntabashuhuje cyakora cyubwo ari byo bisara bukwe sinirwa ngira mu rugo batampa inzoga bakantinza kandi nihuta. ubwo se ko kutambutse utabashuhuje? Oya ntacyo bitwaye ndihuta nzagaruka mfite umwanya uhagije. Ngaha birirweho se kuba gusuhuriza se basuhuriza utiyihutaga ntahageze ko basuhuze suhuza se basuhuza mu biki ariko ndashiriye pe koko ngo amare umugabo atemba ajya mu nda mbega urukundo amahoro yankundaga yarijwe no kuva wanjye ahita atahi w'abandi yego ukuntu nishyiragamo ngo niyo yapfa nta wundi mugore narongora naho yarateganije n'umusigiro wo kunsimbura nkiriho. Ndashize pe ariko ubu nta wundi nsigaranye nshobora kumvura iki gisebe cyameze ku mutima uretse ko leta n'ubundi yaranyekundira guretse ko yari yarigize simbikozwa. Ntawese umuntu watinyutse kumbwira bya bindi ikindi kandi yashaka ko burya baranyicishije kamahoro po nako kize burya ni kamutima muki washi kabishwe kagiye niyo bagaho n'uburuzi bwica burya kaba karabungabure nta kuzuyaza. Maze rero inamira kukasaka abandi ngiye kwakoreta musaba imbabazi nankundira ahubwo mutane tubane bishire akundi reka ngenda aribyo. Akose mukagire imana mwe nantera short nk'iryo namuteye ubushize ndabigirane ndabyifatamone po washariko ndo mugabo ndihagarara kandi ngo nta niti nyitarangurutse. Murahoyemwe abahano yego muraho yego ego niwe Seruge nigeda noneho imvura iragwa biraba amahire hano haye wowe nikira n'amatara y'urukumbuzi ukumbura jewe umvara gakabaje umutima kazindura amaguru da ereka noneho ngo ukora ubwo ari wowe umbanje ahubwo mpobera urakore yego heza kuziteka uricara se da umurasinje kurahura ngaka gate bushikeho akoze sijya ngo sinari ndushye burya rero giherutse mu rugo nasomye abarwa yawe sanga mu byukuri ari wenyine unkunda aha noneho se umvara nibyo kandi burya ngo ni byiza gukunda ugukunda kuko ngukunda burya bayikundira undi hirya nibyo rwose nasanze rwose ntaho ndi twakongera kubana atari wowe niba uvuga ukomeje nanjye ndabishimye wabyemera rwose ntange ngimira koko Seruge nibyo nzakuneza nkunezeze nzagutetesha rwose ngutake nzakubera urubavu nkuvune mu byago ndagapfa ndetse oya ntugapfe ho kabahowe biza ngo nakubeshya nabyemeje rwose ubu reka ahubwo nje gushaka imodoka duhite dupakira singusiga urumva kanange none ntusigere ntunganye utuntu oya nibyo ndaje urasanga byose byaraswayo ndaje witegure Bizimana karame enda nshakira abantu batatu si batatu bapakurira imodoka urumva hanyuma nawe akira amafaranga nyarukira haya kuri bari bakompereye ikazi ya byiri urumva manyinya ariko kandi ubwo ni kazi ya fanta uvanga ariko dore dufite umushyitsi w'imena nibyo gira vuba kore karame hanyuma zo utegera iki kutinjira karibu ya niba urisanga ni byiza use wa mwana wanyu ko adakoma arasinziriye cyangwa madamu yaramujyanye reka nanze ko yanyongerera umuruho ushyira nyirakuru n'umurera noneho rero no kumuzana akazajya kinena mukuru uti ni impamo koko se
Fara nibyo da. Ziko natinye kubikubwira ngira ngo ntabwo wabyemera. Nabuzwa niki? Umwana ni umumarayika nta kosa afite. Ntiyazira ko yavukiye mu macuma acanye. Kandi sinagukunda ngo nanga amaraso yawe. Akose kuri umwana mwiza de. Oya no kumuzana rwose. Ndishimye rwose. No kumuzana akajya kina na mukuru we. Ibyo rwose ndabishimye. Ni mama. Ikinamico.